Muraho neza nishimiye nanone kubana namwe uyu nguyu ni Mishu nkuko nabibabwiye uyu mwaka nababwiye ko dufite gahunda nyinshi cyane zo kubasangiza ibintu byinshi bituma twese dukura mu murimo twaragijwe twese wo kuramya no guhimbaza Imana. Ikaze nanone kuri Fatherhood Music YouTube channel. Nizera ko mumeze neza cyane. Uyu munsi ngiye kubereka nkuko nabibasezeranyije uburyo ushobora gutunganya indirimbo cyangwa se kuyaranja ugashyira ibintu byose hamwe, amajwi n'ibicurangisho, ukamakinga sure neza ko byose bimeze neza kandi biri kugwa amaranga mutima wumva ushaka kugeraho. So hari indirimbo twakoze rero ni cover y'indirimbo yitwa Menye Neza ya Patient Bizimana. Nizera ko birabashimisha, birabanezeza. Murakoze cyane, reka dutangire. Nkuko nabibabwiye ngiye kubereka uburyo njya nkora arrangement y'indirimbo. Arrangement bishaka kuvuga ngo uburyo njya ntondeka indirimbo cyangwa se njya nshyira hamwe ibintu, ibicurangisho n'amajwi byose hamwe kugira ngo bikore indirimbo nziza. So ngewe hari ibintu nka bine mperaho iyo ndi gukora, iyo ndi guhuza amajwi n'ibicurangisho. Hari ibyo mperaho, mpera kwanza kuri melody y'indirimbo. Mbibutsa ko iyi ni cover ya Menye Neza ya Patient Bizimana twakoze nka Fatherhood Music. Iyi cover rero ngewe iyo ndi gukora indirimbo y'abandi cyane abantu bazi, ntago nkunze kwihindura cyane ngo mpinduremo bese nko muri melody nyihindure cyane kubera ko abantu baba bayizi barayikunze kandi simba nshaka kuba disturbinga. So melody nkunze kwirekera ukwiri. Ni ukuvuga ngo mfata melody nkashyiramo harmony cyangwa se andi majwi aherekeje iyo melody. Inshuro nyinshi aba ari amajwi abiri, ko muri harmony nyinshi dukunze gukora inshuro nyinshi aba ari amajwi atatu, soprano, alto na tenor. Noneho mfata ayo ngayo narangiza nkashyiraho base, ariko base ngewe nshyiramo gitari kubera ko ntago twebwe dukunze kuririmba base. Bitavuze ko tutazayiririmba, wenda hari indirimbo zimwe na zimwe izakenerwa, ariko muri indirimbo nabashije gukora ayo majwi atatu kongeraho na gitari base. Noneho ni ukuvuga ngo mbere yuko tubiririmba ikintu nkora, mfata piano nkacuranga melody y'indirimbo, kubera ko inshuro nyinshi ngewe melody nkunze kwiha soprano. Kuririmba soprano ntago bivuze kuririmba melody y'indirimbo. Soprano bisobanuye ijwi ry'umukobwa riri hejuru, alto bikavuga ijwi ry'umukobwa riri hasi, tenor ni ijwi ry'umuhungu riri hejuru, base iyo ari ijwi ubwo aba ari ijwi ry'umuhungu riri hasi. So ni ukuvuga ngo ngewe inshuro nyinshi nkunze gufata soprano nkayiha kuririmba melody, noneho alto igakurikira na tenor igakurikira. So wenda kereka iyo tugeze inyuma tugaswitchinga amajwi ndibuze kubumvisha, tugaperimeta amajwi, soprano ikazamuka, wenda alto ikazamuka na tenor. Icyo gihe mpindura, wenda soprano ikaririmba ibyo tenor yaririmbaga, alto ikaririmba ibyo soprano yaririmbaga, gutyo tukabihindura gutyo. Muri indirimbo birimo ndaza kubibereka, narabikoze nababwiye ko tuzajya dukora bino kugira ngo bidufashe kwiga cyane. Aya makava azaba yo kudufasha kongera ubumenyi bwacu mu muziki, kugira ngo tubashe kuramya Imana mu kuri no mu mwuka, kugira ngo tubikore neza kurushaho. So rero ubwo ibyo mperaho ni ibyo ngibyo, ni soprano, alto, tenor na base ya gitari. Noneho
ni ukuvuga ngo ncuranga soprano, nkacuranga alto, nkacuranga tenoro na bass, nkareba amakode turi gukina, noneho nkagenda neditinga kamwe ku kandi kugira ngo ndeme ama accord ndi kumva nshaka ko iyo ndirimbo ijyamo. So iyi cover navuga ko harimo utuntu duke twahinduye wenda kubera intego numvaga nshaka kugeraho, kubera indirimbo ukuntu numvaga nshaka ko itacinga cyangwa se nshaka ko ibiri gusona. So original yayo nibutse neza ushobora kuba ibikina amakode cyangwa se amakoro igakina 4-5 rimwe bagasoreza muri rimwe, ariko ngiye hano nagiye soreza muri 6 kugira ngo creating attention numvaga nshaka creating muri iyi ndirimbo. So bisobanuye ko ku majwi hari amanoti yahindutse kugira ngo tugwe muri iyo 6 numvaga nifuza. So iyo mfite rero izo harmoni zubatse neza ziri kugenda mu makoro numva nifuza, nibwo nshyiramo noneho groove nshaka, noneho nkaba mfite nukuvuga ngo indirimbo mu buryo nshaka. Ibindi bikoresho byose bigenda bizamo inyuma abari byo kunganira indirimbo kugira ngo ibe yuzuye, abari bande yuzuye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko ibyo nibyo mperaho kwanza ndi kubaka indirimbo, kandi iyo bivuze neza kuri njyewe ubwo indirimbo iba yabaye. Sorry. Rero reka mbumvishe wenda kimwe ku kindi. Reka duhere kuri soprano. Soprano ni ibisanzwe iririmba nk'uko isanzwe iririmba n'ubundi melody, mbese soprano iririmba melody isanzwe yo mu ndirimbo. Menye neza kwisi nagitangaza kirengeje ubuntu n'imbabazi wangiriye, zaturi wawe iteka ryose. Iyo ngiyo niyo melody, ndakeka murayizi. Ni indirimbo yakunzwe cyane, ni indirimbo nziza cyane. Iyo rero ni melody y'indirimbo, ni soprano iri kuririmba, hakazamo alto iri kuririmba gutya. Menye neza kwisi nagitangaza kirengeje ubuntu n'imbabazi wangiriye, zaturi wawe iteka ryose. Iyo ni alto, muri kumva ko nayo ni nziza kabisa. Ndi kumva je narayikunze ukuntu imeze nk'iyo muri original. Ndakeka n'utuntu wenda duke dutandukanye, ariko ndakeka nayo ishobora kuba imeze kuri n'utunote duto nahinduye nkuko nabibabwiye, utunote dukeya cyane two gutuma tugwa muri 6. Reka twumve tenoro. Menye neza kwisi nagitangaza kirengeje ubuntu n'imbabazi wangiriye, zaturi wawe iteka ryose. So iyi ngiyi ni tenoro. Wumvise tenoro nayo nta bintu byinshi cyane ifite, kandi hari amanoti iri gusa nk'ayigumyeho. Hari principe zihari wenda muri classical music, wenda sinzi niba hari abayize y'uburyo bwo gukora harmony. Bavuga ko amajwi ntago agomba kugenda 100% nkuko melody igenda, kubera ko iyo bigiye neza ntago birema amakoro dukunze gukina ngo 1, 4, 5 igahita igaruka muri 1. Hari igihe uva muri 1 ujya muri 3 ukagaruka muri 2, nyine no kumva ni ibintu
bidafite umurongo ufatika. So niyo mpamvu bakubwira ko hari amajwi agomba kujya aba stable ahantu hamwe, wenda akarimba note imwe ahantu hamwe andi agahindura kugira ngo bibashe gucreate wenda iyo movement yo kuva muri rimwe ujya muri kane. Ngo murabyumva ko hahita movinga nk'amanota abiri, indi note ikaguma kuri note yari kuririmba. So nkeka ko hano wenda nagerageje kugenda mbikora, hakagira amanote yo muri tenor nka kuri wumva iguma kuri note imwe kugira ngo andi abashe kumuvinga neza. So navuga ngo ni ibyo nakuri ya tenor isoreza nyine muri gatandatu ya kugira ngo dukore iyo code ya gatandatu. So n'utuntu nk'utwo ngutwo nagiye mpindura gusa, ntabwo ari ibintu byinshi cyane, ariko uri kumva ko specifiquement soprano ku bwanjye iguma uko yakabaye kugira ngo, kuko ari abantu bumva cyane, kugira ngo abantu bakomeze bumve ari ya ndirimbo. Ariko wenda aba musician iyo babyumvise bahita bumva ko mu makoro no mu harmony hari ikintu cyahindutse muri iyo ndirimbo. So noneho reka tubyumve byose biri kumwe, wumva ukuntu byose biri gusona biri kumwe, ko twumvaga kamwe ku kandi. Reka twumve. menye neza ku isi nta gitangaza kirengeje ubuntu n'imbabazi wagiriye, zaturi wawe iteka ryose. Ndakeka biri kuvuga neza kabisa. Reka twongere twumva, ariko njye narabikunze ukuntu bitembera byose biri kumwe. menye neza ku isi nta gitangaza kirengeje ubuntu n'imbabazi wagiriye, zaturi wawe iteka ryose. Ku bwanjye ni sawa. Navuga ko wumvise neza, hari ntago nagiye gutuninga amajwi cyane cyane, naho nabikoze wenda ni akantu gatoya kugira ngo making sure ko wenda turi muri note neza, ariko n'utuntu duke cyane nakoze. So mvuga ni ku bwanjye ni gutya numvaga ko nshaka ko bisona. Wenda tugiye muri i chorus ya kabiri mukayumva. I chorus ya kabiri twashiftinze amajwi nka kuriya nababwiraga. Soprano itizamuka ikarimba tenoro, noneho alto ikarimba soprano, tenoro igahita iririmba alto. Nicyo kintu twakoze hano. Wumvise uhita wumva amajwi yiyongeyeho imbaraga kurusha uko yari ameze mbere. Reka tubyumve. menye neza ku isi nta gitangaza kirengeje ubuntu n'imbabazi wagiriye, zaturi wawe iteka ryose. Hano rero ubyumvise uhita wumva amajwi afungutse, ukumva agize imbaraga kurusha uko yari ameze mbere, ukumva bafite confidence cyane kurusha mbere. Aribyo nashakaga bitewe n'ukuntu igitero cyaririmbwe. Numvaga nshaka ko hari agatege kiyongeramo gakeya kugira ngo birusheho kuba byiza. So hano rero ni naho ngiye kuberekera wenda iyo base yanjye iyo iri gucurangana n'ariya majwi, kugira ngo mwumve ayo makoro ukuntu aba ari guflowinga, ukuntu mba mfite akoro zose. Noneho nka making ashobora ko nta kintu kiri kubangamira ikindi, cyangwa se nta kintu kiri gukina chords tutari gucuranga, byose biri kumwe neza. Noneho akaba ari byo nubakiraho. Wenda navuga ko iyi base gitari
ni midi iri gucuranga amanota asanzwe ikaya sustaining, ariko muri version twakoze igihindukamo gakeya hakagira utuntu tugenda twiyongeramo kugira ngo umuntu yumve ko bifite realite. Ikindi izi ngoma nazo umucuranzi wacu witwa Kamanzi mu yindi yacuranzemo ingoma acoustic zino zisanzwe kugira ngo bigire realite. So reka tubanze twumve iyo guitar bass iri kumwe n'amajwi amakora ukuntu ari kumuvinga. menye neza kwisi nagitanga kirengeje ubuntu n'imbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Muri kubyumva ndakeka ku bwanjye bimeze neza, reka twongere tubyumva, ariko njyewe narabikunze ukuntu byose biba biri kujyana. menye neza kwisi nagitanga kirengeje ubuntu n'imbabazi wangiriye zaturi wawe iteka ryose. Ya ku bwanjye gutyo mba numva ari byiza kabisa, mba numva biryoshye. So gutya niko numvaga ngewe ku bwanjye, nifuza ko iyi ndirimbo isona. Reka wenda twumve base yonyine, hagira icyo mbabwira kuri base. Nkaho ngaho uri kumva ko bagiye kwinjira base ihise ijya muri gatandatu. Impamvu nashyizeho kano kantu igasoreza muri gatandatu nuko bahita bahera muri kode ya gatandatu bari kuririmba. Yari ukugira ngo baze kwinjira ariko batari off ya code bagomba kuririmba. So yari ukugira ngo igumaho noneho bo bahisangemo bahita bakomeza mu zindi akora. Uri kumva ko iri kujya isubira aho ngaho muri gatandatu la la tido, kugira ngo bayisange muri iyo kode ya gatandatu, kuko niho iteka bari guhora batangira kuririmba. So ni ibintu nakoze kubera ko hari ukuntu usanga wenda turebe ugasanga nka akoro n'urugero, niba reka dufate nka soprano tuyicurangane n'iyi base kugira ngo wenda numve ko urugero nashaka gutanga biri bugwemo neza. Do, kumva ko bari kurimba do. Hari ukuntu nzi bacuranga ugasanga iri nzaturiwe iteka ryose do, kubera ko aba ari do. Ugasanga kode wenda nk'abacuranzi tuyishoje muri kane, noneho bajya kuririmba tugahita tugwa muri rimwe wenda, ariko bagatangira kuririmba turi muri kane. So iyo batangiye kuririmba turi muri kane, wenda bajya gutangira phrase ikurikira bagahita baririmba wenda nk'akoro ya rimwe, n'urugero tugisustaininze iyo kane. Uri kumva ko bita bikora kane iri 13, wenda niba twafashe kane isanzwe biba bikoze kane iri 13. Sometime kubera ko iby'amajwi ari kuririmba nibyo abacuranzi bafashe bitari kugira, uhita wumva
biremyemo akantu k'aka dissonance reka mbyite gutyo kameze ukuntu bitari bibi ushobora kubikora ubishaka ariko buriya iyo ari akora iri simple kereka wenda mwayifashe ari satin nayo ariko iri gusona bakayigwamo gutyo hari ukuntu wumva biri ku blendinga birushijeho ariko iyo bafashe akora simple ya kane tukaririmba rimwe uhita wumva bitari connected kandi ukagira ngo ntago bari muri muri code neza ukagira ngo bari off. So cyo navuga ngo rimwe na rimwe ariyo mpamvu mpitamo kuvuga nti niba barimbye do reka soreze muri yo code n'ubundi bajye basoreza muri yo code bongere bayiheremo wenda bibe byiza ko bataba bari off. So kubwanjye note ibanza abantu bari kuririmba code ibanza niheruka muri code iri gusaxeninga wenda gusaxeninga muri bare yose wenda n'urugero mpitamo ko code ya mbere bari kuririmba ni ya nyuma biba biri related niyo ngiyo ifashwe kugira ngo kuko iya mbere ni ya nyuma ukunze kumva umuntu iyo aririmbye indi ukunze kumva wagira ngo ari off. So nkunze guhitamo ko nshaka uburyo ziba zirimo ku buryo byumvikana neza kurushaho ariko bitabujije ko n'ibyo ngibyo ushatse kubikora wabikora ukarema iyo dissonance bitewe na effect ushaka kurema. So ngiye rero niyo mpamvu ndi kubabwira nahisemo kujya nsoreza muri gatandatu kuko bakajya basoreza muri code ariko kuko bari gutangira n'ubundi bari datangiye bajye bahita bongera bayiheremo. So iyo nicyo kintu nashaka kubabwira ku kijyanye n'aha ngaha. Noneho reka twumve harimo n'ingoma inshuro nyinshi iyo ngiye kuzishyiramo nazo buri kintu cyose iyo ngiye kugishyiramo mbanza nkatekereza nkumva wenda n'urugero niba bari kuririmba nkagerageza kuvuga ingoma mu kanwa cyangwa se mu mutwe wanjye nkajya numva groove ishobora kuba iryoshye noneho nkaza guhita nyishyiramo. So izi ngoma rero nizo numvaga ziri kunzamo cyane mu mutwe nkumva kariya kantu k'agaswingi zifite nkumva niko nshaka reka tuzicurange mwumve uko bimeze. Menye neza kwisi nagitanga kirengeje ubuntu nibabazi wangiriye zaturi wawe iteka yose. Izo ngizo nizo ngoma ubyumvise ukuntu biri gusona ewana ku bwanjye biri gusona neza kabisa bifite ako ka groove niyo bass iri kugwamo gutyo. Hano mbese muri rusange mba mfite indirimbo yanjye uko nyumva nyishaka amajwi base n'ingoma byonyine bita bimpa amarangamutima y'indirimbo nkavuga ni hano ni gutya mbyifuza cyangwa se niba atari ko nkahindura icyo ndi kumva kiri guhindura mood iyo ndirimbo uburyo numva nyifuza. Menye neza kwisi nagitanga kirengeje ubuntu nibabazi wangiriye zaturi wawe iteka yose. Ewan kabisa ni gutyo mba numva hano ariko mbyifuza ntacyo narenzaho ni gutyo indirimbo nashakaga. So nyuma yaho ngaho ikindi kintu wenda navuga ngo nahise nshyiramo kuba ko narayiplayingaga nkumva biraryoshye ariko ndavuga nti wenda kugira ngo bigwe muri style zikorwa ubu ngubu naho wenda ngira ikintu mbigishirizamo nuko hari ikintu bita
drone basigaye bakina ntago navuga ngo wenda mu Rwanda bibaye popular cyane ubu ngubu wenda kurusha mbere ntago mbizi ariko wenda wasanga n'indirimbo za kera hari zabaga zibifite ariko wenda nko mu bihugu byo hanze ntago yari technique nshyashya cyane yari sanzwe hari ariko hari ukuntu bavuga gukora pedal note cyangwa se abayita ngo ni drone abari note iguma mu ndirimbo iri gusustaininga kugira ngo igukipinge iguhe ikirere cy'iyo ndirimbo cyangwa se iguhe tension y'iyo ndirimbo reka mbyite gutyo inshuro nyinshi bakunze guhitamo icyo nakwita ngo ni root note ni iyo note itangira niba n'urugero turi muri do majeur cyangwa se C major ni ukuvuga ngo do iba ari root note inshuro nyinshi bafata root note ariko hari no kuntu bashyiramo indi note bitewe n'ukuntu bimeze bitewe na harmonics ushaka kurema n'ukuntu wumva ushaka ko iyo ntuza icyo kirere mbese ushaka ko kiba kimeze so cyangwa ugafata 1/6 wenda niba ari muri minor sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo so hano rero ntekereza ko ngiye nafashe kode ya 1 kuko nubwo ndi gusoreza muri 6 iyi ndirimbo ngiye ku bwanjye numvaga iri majeur ariko fata iyo drone nyigira 1/5 kugira ngo kuko nashaka kuyigira gufata 6 nkumva iri kuba minor cyane nanone ukumva ntago ari byiza mitamo gufata iyo do na byo muri major key yayo 1/5 note ya 1/5 wenda kereka nkinye reka nyikine iyo drone mwumve do hakabamo na ariyo so fa mi re do iyo note iri hasi cyane sinayigeraho ariko sinzi niba muri kubyumva harimo iyo 1/5 kandi uri kumva ukuntu biri guhita birema ikirere cyiza cyangwa espace nini imeze nk'iyo kuramya navuga ngo indirimbo z'iki gihe nyinshi zisigaye zikoresha cyane kubera ko kugira ngo bareme ikirere runaka bashaka kurema rero ubwo reka dukomeze turebe ibindi bikoresho wenda birimo ko biba biri kuvuga duhere hano menye neza kwisi nagitanga kirengeje ubuntu n'imbabazi wagiriye zaturi wawe iteka ryose ukumva ko biri kwiha ikirere kinini kabisa so niko kanongeyemo ariko na nyuma yashyizemo amagitari n'aya violin ako byo yari ibyo kugira ngo noneho bisupporting indirimbo wumva ari nka bande yuzuye wumve ari indirimbo yuzuye so navuga ko muri make ibyo nibyo bintu by'ingenzi numvaga nshaka kubereka
uburyo na arranging indirimbo. Nizera ko bibanyuze, bibanejeje, hari icyo mubyigiyemo. Wenda ubutaha bitewe n'ibibazo mwambajije, bitewe n'ibyo mushaka kumenya, wenda muzajya mumbaza byinshi birenzeho, wenda nzagenda bibasobanurira. Ubwo ni ukubyandika muri comment, mukambwira uko mubyumva, mukambwira icyo mushaka kumenya kirenzeho. Natwe turi hano kugira ngo tubasobanurire, kandi dufite n'izindi video nyinshi nabo dukorana muri Fatherhood Music, bazagenda badusangiza nabo ku bumenyi bafite butandukanye ku muziki, kugira ngo tugende dufatanya gukura. So reka noneho dusenge, turi gusoza, kugira ngo dukomeze kwiragiza Imana, kugira ngo bino byose tuba turi gukora kugira ngo bibe ibyo guhesha Imana icyubahiro, kandi bidufasha gukura. Nyagasani Imana, turagushimiye, tugushimiye kugira neza, tugushimiye urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Mweretse buri muntu wese witabiye iyi course uri kwireba, kugira ngo umufashe gukura, yaba mu bumenyi ndetse no mu mwuka, kugira ngo umurimo wawe tubashe gukomeza gukora neza mu kuri no mu mwuka. Turagushimiye rero Mana, komeza umugisha buri umwe wese, mu izina rya Yesu, amen.